So, iyo débat ni itangazamakuru tumaze iminsi turivugaho cyane cyane. Gusa ku ruhande rwanjye, David, ntakubeshye, njye nta kintu Uzi byantwara. ko n'umushyigikiye ku mbuga Njye ndamushyigikiye, ku nkuta zose uvuga uti ndamushyigikiye. No. Impamvu ya mbere, dusesengure ibi bintu. Ese nane kuri bareba yaba. Reka musobanurire ngiye ko mbyumva. Miss Rwanda, mu bwenge cyangwa se mu byo bareberaho, harimo yego ubwenge, harimo ubwiza, harimo Bwa bundi bwa ya manota. Reka tuvere mu bwenge bavuga, tuza gutandukanya ikintu bita ubumenyi, dutandukanye n'ubwenge. Nituza kujya mu bumenyi, nta nuzajya mu ishuri ukiga n'ikaramu yawe, ukiga maths, computer science, ukiga za computer electronics Ya, n'ubwenge n'ibindi. buravukanwa inota. Ndetse n'ubwenge nibwo buzakuyobora kuba wakora ikintu mu buzima bwawe, kuba waba umuhanga mu bahanga kuri iyi si. Kubera ko natanze ingero kuri social media zitandukanye, tuzi ba Steven Jobs, tuzi abo bita ba Bill Gates, tuzi abo bita abantu bakomeye cyane ba Jack Ma, turabazi cyane. Abagabo bose uko ugiye kubareba, ntabwo amashuri yabo yari ahambaye, bamwe nta nubwo barigeze mu ishuri, ariko n'abagabo na billionaires ubu ngubu dufite muri iyi si ituyoboye. Mpamya ntashidikanya rero ko n'ubundi muri MINEDUC nta somo rihari ryinshi rya Miss Rwanda, no muri Miss Rwanda Niyo mahirwe yagize, nta n'ikamba rihari rivuga ko ari Miss Iyo Rwanda. Bakazana isomo ryinshi rya Miss Rwanda. Ishyaka Ntabwo ari ikibazo. guferinga. Cyangwa kuba ari Ni ikibazo. guferinga nabwo. Ariko nituza no kureba neza ku bantu bahagaze ku manota ye, ese niba ari amanota ye, kuki abagize za 70, kuki abagize za 60 n'angahe batabaye Miss Rwanda? Exactly, aho bigiyemo se, ahubwo vuga ngo iyi Imana yavuze ngo wa mwana uzabiki. Amen. Bibaho. Amen. Naho ugiye kuvuga ngo Urabona ngo amanota y'ibiki? Man, Ntabwo dufite ikindi muri cya Miss kabiri Rwanda, wenda, dufite Miss Rep. Njyewe ntabwo ndi buze gukoma, ntabwo ndi buze kuvuga, ariko ikintu, hari n'umuntu wabanye nawe byose ubwira abantu bamutera amabuye ngo yabonye 13 nangahe, genda yavuga man ni. Ari 13 none social media zirabivuga. Hano ni 13. S, ni S, green up, green pepper. Abantu Hari n'umuntu wabonye 73 wujuje green pepper na zero. F. Ubundi iriya S, ubundi S ni zero. S aba ari zeru. Aba ari zeru. F aba ari nta rimwe. icyo wabonye. Noneho ndaje ndareba, ndavuga buriya muntu wabonye 73 wasanga zataye na Saint Valentin bamuguriye. Nta n'inkweto, nta n'iki, nta n'umwenda, nta n'iki, nta n'akazi ka butike. Uri aho ngaho. Ariko uriya mwana yaboneye ariya kubera Reka nkubwize isezerano. ukuri, uri aho ngaho, uri aho ngaho, warize kuko turabyumva cyane. Reka dushire ukuri hano hanze, nta byo kuvuga ubundi, nta n'ibyo kubapevera. Wize, warize pe, wize za computer science, wize za electronic n'ibiki byose bitandukanye. Ah, uri aho ngaho, wagiye kuri social media, wavuze amagambo yakurenze, uvuga ngo warujuje. Umwana ifite imodoka. Binavuga ko wenda wuje imyaka ishize, wabaye umuhanga, REB zarakwanze, zagize gute, uri aho ngaho wana uracyari umushomeri, université kujya kuyishyura byarakunaniye, na buruse ya leta warayiriye. Kubera iki? Undi afite imodoka Suzuki, ejo uzaba umwaka lift. Uzambaye, urakoze. Uzaba umwaka lift. Tuyita umutaka mwana, imvura iguye ushaka Uzaba umwaka lift. Koko mwagiye mushyiramo ukuri, tukavuga ati noneho kuko biriya by the way ni umugisha, abantu wese agira umugisha.